Ugiye mu muriro. Ambabaje cyane, narakwizeye, ariko ureba ibintu nkoreye. Niba kunkura imbere wa mupfapfa we, nta juru wakandagiramo. Niba ushaka ko iherezo ryawe riba ryiza, sohoka aho urubanza rukomeze. Ndagarutse mpindutse, ndagarutse nisubiyeho, za nama na za manuro mwamaga sizuve y'amanywa n'ay'amajoro mwamaze mudasinzira. Ndagarutse mpindutse, ndagarutse nisubiyeho, ndagarutse mpindutse, ndagarutse nisubiyeho, ndagarutse nge kandi njyewe mpindutse. Ibiyobyabwenge byose nde narakatiye, sinzongera kubikoresha, kubikora, kubikwirakwiza mu rubyiruko n'ibindi byose tubireke, kuko nta ntwaro bifite. Biduteza ababyeyi bacu badukatira, abavandimwe bose bakatwanga, ibyo dukora byose nta na kimwe dukora. Niyo mpamvu njye nzisu nshuti njye mbikatira, nubwo nzanabivamo, nubwo nzana byose njye mbivuyemo, nubwo nzana. Wongeye guhabwa ikaze mu rubanza. Wayase. Ariko niwongera kwiyibagiza ukirengagiza ibyaha wakoze, urahura n'akaga gakomeye. Mana, ibi bintu rero ubu ngubu byakabaye ari kwa kundi tuba turimo ibinuza ngo mu cyumba ngo cy'amasengesho n'iki, nakabaye mbaza ukuntu n'iki, Umwuka Wera akabinyereka. Ariko Mana, uko biri kose Amavubi yubahwe. Tangira wicuza icyaha cy'ubujura washinjwe. Nakubwiye ngo harimo umuntu wiba afite imyaka 3, yakiga primaire yiga kwiba, akajya senior 1, senior 2, senior 6, senior 4 yiba maniga, akajya university maniga ayiba. None byagiye bimurenga we bikaba indwara. Indwara rero ikiraro ko wagiye kwa muganga, nta muti ubaho kwa w'ubujura isibye wowe wenyine ko bavuga ngo njyewe Alibaba iki kintu ndakiretse, njyewe G-Taff nk'uko nanjye mvuga ngo ibaba narakatiye mani, ngira ngo urabibona neza ko ibintu by'i Ibyo bihuriye no kwicuza? Nakubajije ku giti cyawe. Siniba maniga, nanisangiye nibwo nahura hari bakatsi bita ba Karekezi. Karekezi niwe ukuriye operation, hari ba Karekezi, hari n'abantu banoza abantu bano ba Faustin, hakaba bano banoza ba abakatsi. Niba ukomeje gutsimbarara, urajya ikuzimu. Ngiye kuva mfite imyaka 3 nari umujura na nisandire. Iregure no ku busambanyi ushinjwa. Jye reka nkubwize n'ukuri, ariko biramutse bibaye, by the way, umukobwa akanyinjirira, tugakundana, tugafiringa, tugakora amabara, nyuma yo gukora amabara akambwira ngo G-Taff ngo ndatwite, akaza anyereka inda n'iki n'iki, urumva maniga, akanyereka inda, uzi ibyo namukorera? Bebe, namubwira ndumva bebe none byihuse kuri telefone ufite aha ngaha, njye nkahita mubaza, akambwira ngo wewe ngo G-Taff we ngo ufite senkani, nawe mwana umva izo senkani yagira itike wita ujya iwanyu byihuse, kandi none itike akagira mu mafaranga ye, cyo kuba mwana ngiye ngo ndamuhaga agatike n'iki nka G-Taff. Gabanya amagambo wiregure ku busambanyi ushinjwa. Iyo umukobwa yize kuza kumwanga aransura, ariko sinize mbikora ubwo araza. Urabeshya, ibimenyetso birabigaragaza. Yewe mwene Kabirigi koko nkatinyuka mu bintu Imana yandemeye, mu bintu naremewe kuzagira gute, wenda kuba naza ngo guteme ibikomedi, ariko ntabwo nemewe kuba naza. Reka haze umutangabuhamya. Hello guys, you are going at home. Igira hino mu rubanza. Tangira uvuga amazina yawe. Mbangutse. Mbangutse. Mbangutse mahombe. Nibyo ra cyangwa abaye kwibeshya? Ngenda umunyabyinshi. Icyo nacyo ni icyaha gikwiye igihano. Nitwa Manirakiza Placide. Niwongera kubeshya, nta mpamvu iri gutuma utajya mu muriro. Ngiye mfite umugore n'abana papa. Ya yararongoye, ariko yararongoye, yararongoye. Kri. Bo yararongoye, yararongoye. Nuko ushaka kurongora sha, ubuzima bwiza buzakomeza, ubuzima nshuti uzabubona. Icya mbere cyo gushyira mu mago gri po, kugendana za gakingirizo, ibyo byose uzabyirinde sha. Gri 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 gri. Nk'umutangabuhamya, ni iki wavuga kuri mugenzi wawe? Oya, Jita Furiya nawe nta kintu atwaye. Ah, wow. Jita Furiya yateretse ko nawe ameze nk'umuntu ugira umujinya. Wimpangamira bro, wimbaburetse winzamura isukari na muntu nshaka umvangira Melody. Ndamusoje gri po. Komeza, umwanya uracyari uwawe. Icya kabiri, nawe yazamutse vuba, amaze kuba umusitari ahita yishora mu busambanyi cyane. Urongera guhakanya ubusambanyi ushingiye ku ki, ko mugenzi wawe abyemeje? Akundi wanyweye ibiki? Icyaha cy'ubusambanyi kiraguhamye. Aratangira gukubita kuri ka. Kwe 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 kwe, kubita. Kubita kuri ka, kandi umugore arataka maze aza n'amazi, kubita sha, kubita. Kubita, yego, kubita. Iyi ndirimbo ifite ubutumwa. Ubwo icyaha kiguhamye, ibwiriza ujye gufata ingororano zawe. Gusambana ntabwo ari icyaha. Ikintu nta kinyabupfura agira, uko waba uteye kose. Ejo bundi yatutse umuntu kuri live ku babyeyi bombi. Buretse gato, nawe abantu bakuze ubukozi bw'Imana kuri inkozi y'ibibi. Impamvu gusambana atari icyaha, impamvu gukora imibonano mpuzabitsina atari icyaha, impamvu gukora biriya bintu. Rekeraho gupfundikanya imitwe, iki cyaha ntacyo ubabarirwa. Ni imbaraga z'igihugu man. Turi wabajya bagatubwira ko turi imbaraga z'igihugu, nibyo koko turi imbaraga z'igihugu. Icyo rero si igihugu cyo mu ijuru. U Rwanda ruri hejuru bro, Rwanda ye. Icyo urubyiruko rusabwa rero, bareke ibibi bakora ibyiza. Ibyiza birahari, ibibi tubikatire. Ubwiza bw'Imana, iyo umuntu ataza gusambana tuba dufite amazu ageretse, abandi bafite amamodoka, abandi bafite inzu batwara mu mbaga. Ariko kubera uyu munsi icyo cyaha ngo bamaze, Adamu na Eva bamaze gukora icyo cyaha, ngo Imana irababara, iramanuka iri mu ijuru, iravuga: "Adamu, naye agahinda, urambabaje cyane, narakwizeye, ariko reba ibintu nkoreye." Hello guys, you are going at home. Tugiye mu rugo to eat chicken and meat and maize and chips. Tugiye kurya umuceri, ibigori, ibishyimbo, inyama, ifiriti. Turabakunda, ciao ciao. Nawe ugarutse hano.